ubuzima nagiyemo bw'ibikomere nta hantu na hamwe hazima nigeze nisanga haba mu rugo iwacu cyangwa se aho nashatse nkaho naho nashatse ngira nta naho mvuka ngira ndiho kubw'Imana ndapfa bagera nubwo bazana isanduku. Wari wapfuye kurya bazana isanduku? Yego. Padiri ngo aje kunsabira amasakramento ya nyuma ngo ndazuka. Mu rugo bari baranyise mugore wa data. Noneho mama agiye kunyandikisha mu irangamimerere, mama yandikisha mugore wa Saravuga ati ntago nandikisha mugore wa tata. Maze kugira imyaka 9 ngo nibwo ubuzima bwanjye bwajyanywe ikuzimu. Ngize imyaka 12 hakundi umwana w'umukobwa watangiye gupfundura amabere, uko ibirenge byanjye byabaga bimeze ntago byabaga bisa nko mu ntege. Ukuzi kinono kinga aho gicira nuko uvuga ngo uriya mugore wari umaze imyaka 38 ari mu bwongo buriya mbona ari njyewe. Reka ngusobanurire mwana wanjye, ubu tuvugana uri mw'abantu babiri. Irambwira ati ni nyogokuru wanjye umbamo. Ndashaka kukubwira rya zina. Kuvuga ngo ndi mugore wa data ni ukuvuga ngo kubera ko nari umugore wa sogokuru banshyizemo umugore wa sogokuru ari we nyogokuru wanjye. Sogokuru ajya abona ukuntu ambone nk'umugore we nyine mu buryo bwo kubonana bwo kunsambanya. Urumva nyine bari banashyize nk'umudayimoni kugira ngo sogokuru ajya mu mbonamo. Mbere yaho nyiri n'umukobwa najyaga ndyama nkarota mbona ndi kuryamana n'abana ariko nkabona ntabwo mbazi. Nkabona ndahantu mu mwijima, nkabona abantu barankurura mu gihe cyo kuryama, nabwo nkabona ndahandi hantu. Uryamanye n'umugabo? Yego, ndyamanye n'umugabo wanjye. Mu gihe cyo kwishima nkabona ntago bize bimunejeje, nkabona ariko ubwo urumva ko mu rugo rwanjye rwasenyutse kubera icyo kintu. Abantu ricyansenyeye urugo. Ni ukuvuga ngo wararyamaga wabyuka ukabona ibimenyetso by'uko mwaryamanye? Yego. Kandi utigeze ubonana n'umugabo? Ntigeze mbonana n'umugabo. Niyo wanambye ubuzima bubi bwose mpagazemo ni karande zo mu rugo. Ntabwo nagombaga kuba nakwicara mu muryango ngo nuze kandi barangize inzererezi y'abadayimoni. Kuko umugabo nashatse wa kabiri nawe yaratamye. Kumbe uwo nshatse noneho afite nyabingi zimeze nk'izi wacu. Turabana, tumaze kubana ibaze nyine nyabingi ebyiri zihuriye mu ishoke. Nimumfashe dushimire aba bahanga Relax Life Center. Muri uru rugo n'uwazahaye hava ari injege, bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri, maze abazahajwe na amibe, igifu, umwijima, indwara z'ubuhumekero, ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye, indwara z'imitsi n'izindi, bakazibamururaho bakoresheje inyongeramirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress. Bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure, amaraso agatembera neza, ikaringaniza umubyibuho ugacukubiri n'indwara zikomeye nka diabete. Hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri, dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda. Bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza. Bagukorera imbonera hamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite, maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka. Uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center. Telefone ni 0788302368. Iyi nimero iri no kuri WhatsApp. Yes, ndabasuje mwese badukurikiye ku Sezerano TV. N'iby'agaciro gakomeye cyane kuba mugarutse kubana natwe umwanya nk'uyu nguyu. Reka mbashimire aho mwamuherere hose, yaba bari hano mu Rwanda, inshuti zacu ziri i Burundi, muri diaspora. Mwese reka mbabwenga amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Nishimiye kwakira umutumirwa tugiye kubana muri iki kiganiro. Ikaze ku Sezerano TV. Yego. Amakuru yanyu? Imeza. Murakomeye? Turashima Imana. Yego. Imana mu izina rya Yesu, Imana nziza, Imana y'icyubahiro, uri Imana y'amahoro, Imana y'imbaraga. Imana turagushimye, turaguhimbaje muri iki gitondo cy'umugisha. Tugushimye ko waturinda ubugingo ndetse n'umubiri, wabaye mu ruhande rwacu n'uhabwe icyubahiro. Data wa twese uri mu ijuru rero
tugushimiye ko tugejeje aya masaha turi amahoro ubwo ngeze aha hantu n'abankurikiye nyemera cyane duhabwe umugisha kugira ngo mwaye Imana uzubane natwe ntaba ari twege mu biganiro tugiye kugira ahubwo izina rya ryo riganza kandi ritegeke ngaho ganza utegeke mu buzima bwacu bwa buri munsi hamwe n'abadukurikiye bisabye n'ize izina ryawe Kristo amen. Reka abadukurikiye banze bagirwe umugisha wo kumenya amazina yawe iwo tugiye kubana mu kiganiro. Amazina yanjye nitwa Mugore wa se Immaculée. Mugore wa se Immaculée. Ndi umumama mfite abana 3 ariko nta mugabo yaratashye. Yo mwihangane ku isi niko bimera twese turi mu rugendo. Nkaba ncumbitse navuga gucumbika navuga n'ubufasha n'umuntu wamaye ubufasha n'umuntu ncumbikiye mbese n'umuntu mbana nawe nubwo buzima mbayemo ariko abana ntitunabana nabo. Ntago abana mu bana kubera iki mutabana? Nagiye mba mu buzima bubi cyane kubera nyine ibikomere byinshi nagiye mura nabyo nubwo mbafite ariko ntago nigeze mbarera. Navuga ko ari Imana yabareza aho bageze. Ntago nigeze ngira umugisha kubana n'abana banjye. Yesu niwe wandereye n'uyu munsi ndamushima aho agejeje akora. Umwe yagiye avuga nkuko wamufata ukamurera n'undi akamurera mbese ntago nabona uko mbivuga babayeho nabi cyane ngo bakiro ariko ndashima Imana ko bariho turi amahoro. Ntago ndi kumwe nabo bari ukwabo nanjye ndi ukwabo ni nkaho nabo baregetse nanjye ndaregetse. Uravuga ngo nukubera ibikomere umuntu ashobora guhita yibaza ibyo bikomere bituma udashobora kwirerera abana n'ibikomere nyabaki? Ibikomere by'ubuzima bubi navutsemo no mu buzima nashatsemo byose byarankurikiranye nta buzima nigeze ngira buzima byo kumva ngo ndi umugore w'umugabo ngo ndubatse cyangwa se ngo mvuka mu muryango kumwe umuntu yisanga mu muryango akavuga ati ndi mu muryango data na mama cyangwa se abavandimwe. Nubwo buzima nagiye mu bw'ibikomere nta hantu na hamwe hazima nigeze nisanga haba mu rugo iwacu cyangwa se aho nashatse. Ari aho wavutse ntago wahisanze, ari aho washatse ntago wahisanze. Kuvuga ngo nubwo mpagaze ni nkaho naho nashatse ngira nta naho mvuka ngira. Ndiho kubw'Imana. Nono reka ngira ngo ubwo tuze kuganira kuri ibyo bintu byose. Reka duhere kuko wavutse. Ni gute uvuga ngo aho wavutse naho ntago hagize? Reka none udusangize ubuhamya bwawe kugira ngo abantu baze kumva neza urwo rugendo rwose rutuma uyu munsi udashobora no kwirerera abana. Ukuvuga ngo kuva nkivuka yego mama numvaga ambwira ko antwite mfite amezi 3 ndi mu nda ye ko inda yashatse kuvamo ariko Imana irayirinda wagera kure. Ifite amezi 3 naho igize nabwo ngize amezi 3 nabwo mvutse ambwira ko ngo narwaye indwara y'iseru bigeze ubwo mpfa ndapfa bagera nubwo bazana isanduku. Wari wapfuye kurya bazana isanduku? Yego. Padiri ngo aje kunsabira amasakramentu ya nyuma ngo ndazuka. Izina rero Mugore wa se data yanyise nkaba irindi rya Immaculée ngira ni Padiri wari nyise maze kuzuka. Padiri niwe kwisi Immaculée? Yego. Vuga ngo iwanyu bari barakwise izina rimwe? Mu rugo bari baranyise Mugore wa data. Noneho mama agiye kunyandikisha mu irangamimerere hibaza ahantu ahera iryo zina ngo ni Mugore wa data biramucanga. Abwira data ati ntagira izina ndi kumva rwose reka tumwite Uwizeye Imana. Data arabyanga nyine mama bibinambara hamwe na papa kubw'iryo zina agiye kunyandikisha mu nangamimerere ya papa
mama yandikisha umugore wa se aravuga ati ntabwo nandikisha umugore wa data reka mpfe kwandikisha umugore wa se. ngo witwaga umugore wa data niryo zina data yashakaga, niryo papa yashakaga. Yego, umugore wa data. Yego. Mama rero abura ukuntu yandikisha gutyo, yandikisha umugore wa se. Ubwo nanjye nkura numva ari ryo zina nitwa, ariko mu buzima busanzwe bw'izina ry'Irisirino banyitaga bebe, niryo nakuze nitwa. None se wenda tukira aho ngaho, kuki papa yifuza ko yitwa umugore wa data, mama agashaka kuba umugore wa se? Ntabwo ubusobanuro bwabyo, kurumva nakuze ariko nitwa. Ntabwo nzi wenda icyo yari yabitekerereje n'icyo yarabigambiriye. Gusa icyo nshima Imana nuko Imana ijya ihindura amateka kandi ikaduhereza, ikaba yaraduhaye agakiza ku buntu kugira ngo tumenye inkomoko z'amavuko yacu. Yego. Ni Yesu watumye menya inkomoko yanjye, kuko kugeza izi saha ntabwo data yambwira ngo nakwise gutya kubera iyi mpamvu, cyangwa ngo mama yanyise gutya kubera iyi mpamvu. Gusenga kwanjye, Imana yampaye imbaraga zo gusenga nkamenya Imana, nibyo byatumye menya ubuzima bwanjye kuva mu bwana bwanjye kurinda ngeze uku nguku. Yego. Rero maze kugira imyaka 9 ngo nibwo ubuzima bwanjye bwajyanywe ikuzimu. Ngize imyaka 12 hakundi umwana w'umukobwa watangiye gupfundura amabere, nibwo natangiye kujya mbona ntangiye guhinduka mu mubiri ku ruhu rw'inyuma, ariko ntanaribwa, ntabwo naribwaga, ariko uruhu rwarahindukaga, nkibaza ikintu nabaye bikanyobera. Numva nakuze ibyo bintu mbifite, ariko nazi ko bimeze, ariko mu buzima busanzwe nabagamo nakuzwe ndi umwana wangwa cyane. Wangwa no mu rugo? Ariko mama yarankundaga, ariko data yaranyangaga, ku buryo mu buzima nakuze nagize imyaka 4 nta byishimo by'umubyeyi ngira. Ku buryo nubwo kwa kundi bakoraga nk'umuntu agera nk'ikirori mu rugo akagira abantu babasuye, nahoraga ndi inyuma, ntago nishimaga ngo ubone ndisanzuye nk'abandi bana. Nkibaza impamvu nangwa n'umuryango wa papa waranyangaga cyane. N'uyu munsi ndi umwana uvuka mu rugo utishimirwa n'umuryango wa famiye ya papa cyane, kuva mu bwana bwanjye kugeza isaha. Iwabo papa n'ubu ntago bagukunda? Ntago bankunda, nubwo nagira ikibazo ntago nava ngo ngiyeyo mbahungiyemo. No gupfa ndebye nabi nanapfa, bitewe nuko mbese Imana igenda ihishura karagiteri zabo. Ntago wigeze ugererwa amahirwe yo kumenya yandi mpamvu baba bakwanga? Ntago nigeze nyimenya, gusa nayimenye nyuma. Ndi kukubwira ko namenye impamvu yo kwangwa maze kumenya Imana, maze kwakira agakiza. Kandi nakira agakiza muri 2007. Yego. Ariko ubwo nuko uvuga ngo nakuze mbona nangwa, nanjye nkura mu buzima busanzwe, kubera ukuntu nangwaga ndi umunange ugira umushiha, numva nariyanze uko banyanga, nanjye nkumva hibaza icyo ndicyo, nkumva nanjye mbona mfite umushiha mu bana, ariko atari njyewe, ari impamvu si ibyo bankoreyeho. Ubwo mu myaka 12 nagize, niho nkubwira ko ubuzima bwanjye nibwo bwatangiye guhinduka nabi ku ruhu rw'inyuma. Mu kubyiruka maje kugira imyaka 19 nibwo natangiye gukora muri Texirwa, nabwo ari komeze. Ariko imyaka 19 nibwo natangiye akazi. Ariko nyine uko guhinduka ku mubiri nyine watubwiye byari bikiriho? Byari bikiriho. Numva ko byahindutse mfite imyaka 12. Ese wahindukaga gute kugira ngo abantu wenda batwumve baze gusobanukirwa? Kuvuga ngo ibirenge byanjye ntabwo uko ibirenge byanjye byabaga bimeze, ntabwo byabaga bisa nko mu ntege. Ukuzi ikinono cy'inka aho gicira, ni ukuvuga ngo sinabona ukuntu mbivuga, kereka uwambonye niwe wabivuga, kuko cyari kiri mu mabara 7. Noneho kundeba abambonaga barirukaga bakavuga ko ari ba bakobwa bikuzimu.
niko bavugaga naba ndi mu muhanda ngenda cyangwa se ndi muri sosiyete runaka nkuko waba ugiye nk'ahantu bagutumiye mu kirori ntabwo nabaga nsa nk'abandi bakobwa amaguru yanjye n'intoki zanjye buri wese yanyibazagaho ukabona barampa akato ariko njye nkumva nta kibazo mfite ko nkibaza impamvu mpabwa akato simbe najya muri sosiyete nk'abandi ngo nisanzure kuko byari biteye ubwoba na mama wambyaye kandi azi ukuntu yambyaye ameze byageze ubwo mu gukura kwanjye n'abavandimwe banjye bavugaga ko nisize mu korogo uretse wenda natangiye guhinduka nayo kubera ubuzima bubi ndimo siko nasaga nari inzobe ikeye cyane ariko ibiganza byanjye kubireba n'ikirenge abantu bose bakubitaga urushyi ku munwa najya mu isoko aho nangiye hose bakibaza ndi muntu ki ngo murebe icyo mukuntu gipfubya mure kuna amavuta atwika mbese byari biteye ubwoba cyane ku buryo nambaraga amasogisi kuva ku wa mbere n'inkweto zifunze kugeza ku wa nyuma mwaka ugashinda ugataha kuko ntabwo nashoboraga kwambara nk'udukamambiri bisanzwe ngo ngende nk'abandi. Mbega wirindaga ko babibona? Nirindaga ko babibona nkambara nize kwambara imyenda miremire igera ku birenge cyane kubura majije gusobanukirwa ukuntu ibirenge byanjye bimeze Imana imaze no ku makuru y'ukuntu ariyo mpamvu ko natanzwe igitambo. Yego. Ubwo rero nyuma ndumva muri uku kwezi kwa gatandatu k'uyu mwaka turimo mu myaka yose mbimaranye uriya mugore wari umaze imyaka 38 ari mu bwongo buriya mbona ari njyewe kubera yuko muri iyo myaka 38 nanjye niyo maze urumva kuva nkivuka kugeza ubu ngubu turi kuvugana ndebo ko ikibembe cyanjye cyamvuyeho ejo bundi mu kwa gatandatu muri uyu mwaka turimo nibwo nakize nibwo nangiye kwambara inkweto nk'abandi nibwo nangiye kwambara imyenda isanzwe ndigaragaza ibirenge nibwo numva Yesu yambwiye ati korera uburiri bwawe wigendere nibwo natangiye kugarura ubuzima ni isura yo mu maso ureba ntago ariko nasaga nari mfite ibirutamenya by'ubwoko bw'amabara atandukanye kuko nari ndi mu mabara 7 ejo wabonaga nsa gutya ejo bundi ukabona nabaye umukara ejo nk'abandi mu icyatsi ejo nk'abandi mu bururu mbese nicaraga nihinduranya buri mwanya. Ubwo ndashima Imana ko yabikoze yangaruriye isura ariko muri make ubwo buzima bwose nanyuzemo bw'ayo mabara nuko gutangwa ikuzimu nageze ubu muri 2018 nibwo Imana yambwiye ko reka ngusobanurire mwana wanjye ubu tuvugana uri mw'abantu babiri ndashaka gusobanurira rya zina rya mugore wase n'abankurikiye kugira ngo bumve ukuntu bimeze. Imana insobanurira ko ndi mw'abantu babiri nkibaza abantu babiri ndimo bikancanga Imana irambwira ngo ninjiremwo undi muntu nk'umugore ngo haruguru y'irembo ry'iwacu ngo dukubitanira haruguru y'urugo ngo ahita nyinjiramo ncengeramo. Ndibaze se Mana ibi bintu bibaho birashoboka ariko nanjye uko niyumvaga nkumva ndi umuntu uhora ugenda unaniwe cyane uremerewe nkumva ndaremerewe mu mubiri wanjye ku buryo dushobora kwashobora kugendana ukaba wansiga nkumva wamena inkoni nayigenderaho nkumva nagenda nifashe mu mugongo nkumva nagenda nunamye mfashe ku mavi nkibaza ibintu bimbaho bikancanga kandi ntari munini ku buryo nakumva imbaraga n'intege nazo mfite. Hamwe no gusenga ko ngenda nsenga Imana nyegera Imana impa amakuru irambwira ati ni nyogokuru wanjye umbamo ndashaka kukubwira rya zina kuvuga ngo ndi mugore wa data ni ukuvuga ngo kubera ko nari umugore wa sogokuru niba umugore wa data niba ubwo ari umugore wa sogokuru wa papa wawe. Yego banshyizemo umugore wa sogokuru ari we nyogokuru wanjye sogokuru ajya abona ukuntu ambona uri kunyumva ibyo byose bari banashyizemo ntibyandyaga sinanabyumvaga ahubwo mu gukira kwanjye ejo bundi mu kwa gatandatu bijya kunsohokamo nibwo najyaga numva
nkumva mu birenge ni nk'ibintu by'intozi biri kundya, nkumva ndashaka kwirukanka nkure imyenda niruke. Noneho nkaba nabwira nk'umuntu akanzanira ibase y'amazi nkashyiramo ibirenge kugira ngo numve ntuje. Noneho amasogisi nyakuramo, umuntu atambuka ahantu nari nicaye ndi kuribwa, arambwira ati we nari nzi yuko witukuje, Imana imbabare nakwibajijeho naho n'uburwayi. Ndetse wakurangira umuti ngo witwa amagaja, ngo bayita amagaja y'Icyangugu, ngo rero umuti w'abagorozi, ngo kagura 4,000. Aho kantu aragenda arakangurira, nakisize ku munsi wa mbere, nisiga umunsi wa kabiri. None uko ndi kugenda nisiga ya magaja, ni kuruhu rwagendaga rwomoka, ahantu uruhu rwomotse hakamera nk'aho bansutseho side, rukomokana n'inyama y'imbere. None nkagenda ntonyoka nk'aho igihu cyakomotse ngo kiveho kikegukana n'inyama, ariko ukabona bya bindi byose biri kugenda bivaho. Uruhu rwavaga rumeze nk'ishashi, kandi urwo runago warucaga ngo rucike. Narabibitse, ariko kubera kujagara n'ubuzima bisinze aho nabitaye. Hari na byinshi bari barafotoye, abo nagiye mbyaka benshi bambwiye ko babisibye, ko nabyerekaga n'uwandebaga maze gukina ngo yemeraga ko ari ngiye wari ufite ayo maguru n'ibiganza. Ubwo muri make nubwo byandiye mu kwa gatandatu ndi gukira, ndi guhumanuka, ariko mu myaka yose nayimaranye ntago naribwaga, ntacyo numvaga. Gusa numvaga uko ngenda mu nzira, ngenda numva ndemerewe muri ngewe. Nubwo uwo mukecuru bari baranshyizemo, Imana yambwiye ko yamunkuyemo muri uyu mwaka. Ubwo nakize nibwo byose byagendeye rimwe. Nababwiye ko impamvu yarandimo ari ryo rya zina banyitiriye rya mugore wa data, kugira ngo nyine sogokuru ajya ambonemo umugore we, kuko yarandimo imbere. Akubone mu buhe buryo rero? Ambonemo umugore we nyine mu buryo bwo kubonana, bwo kunsambanya. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ajya gusambanya, ajya nsambanya. Urumva ko njyewe ubundi barenyise mu buryo ki bwo ntazagomba gushaka umugabo. Naho ngaho rone njya gusobanurire neza mu buryo ki nagomba kuzashaka umugabo, nzabaho muri ubwo buzima nibanira na sogokuru. Mbese muri ubwo buzima nta kubyara, mbese ubuzima bwanjye akaba ari ukwibera muri ubwo buzima bw'ikuzimu, nsambanywa na sogokuru. Ariko nyogokuru ndimwe abantu babiri. Urumva nyine bari banashyize nk'umudayimoni kugira ngo sogokuru ajya mumbonamo, ko sogokuru sinamuzi, navutse yarapfuye. Nyogokuru niwe nzi, nawe yapfuye mfite imyaka 6, niwe nzi. Twaranasaga cyane turasa. Ubwo urumva niwe nzi, nubwo buryo ki babikoze. Noneho muri ubwo buryo ki bwo kugira ngo ajya mbonamo, kugira mu gusobanuremo, ni ishaka ryanjye nyimara gushaka umugabo. Ntuje kugira ngo wumve igisubizo neza uri kumbaza. Mwishaka nyimara gushaka umugabo, ngeze mu rugo, za nkurikizi nyine z'uko natambweho ibitambo. Urugo ntabwo rwigeze ruba rwiza. Nakomeje nserera n'umugabo, turaserera tukarwana, nkibaza ikintu dupfa bikaducanga. Ariko na mbere yaho nyiri n'umukobwa, najyaga ndyama nkarota mbona ndi kuryamana n'abantu, ariko nkabona ntabwo mbazi. Nkabona ndahantu mu mwijima, nkabona abantu barankurura, nkabirota, nkabyuka mu gitondo nyine nkabona ibintu byambayo, nkibaza ibyo ari byo. Kandi umukobwa bwanjye sinigeze nkubagana, nakuze ndi umwana ugira igitsuri cy'ababyeyi. Ubwo rero majije gushaka umugabo, ngeze no mu rugo nabwo birankurikirana. Mu gihe cyo kuryama nabwo nkabona ndahandi hantu. Uryamanye n'umugabo? Yego, ryamanye n'umugabo wanjye. Mu gihe cyo kwishima nkabona ntabwo bize bimunejeje, nkabona kenshi aryamye nambaye ipantaro, nkabona kenshi natashye kavuga ko ntari umugore, ibintu byinshi bitandukanye. Kandi nta kuntu nagize, nkavuga ntari nuko nashatse nyiri umwana. Yewe ngerageza no kwegera abantu banduta bakanganiriza, nkabigerageza nkabikora.
no mu nteko buriya nageragezaga guteka, ndi umuntu uzi guteka, bakangisha ukuntu uzanegura umugabo nkabikora ko nkabona biranga, akagira ubwo yigira kwirira muri famiye cyangwa se simenye ko naho yanariye, ariko ubwo urumva ko mu rugo rwanjye rwasenyutse kubera icyo kintu. Ariko ngewe ntazi ibyo ari byo, ariko mu nzozi nkabona nyine ndi kuryamana n'abantu, nabyuka nkanabona ibimenyetso. Ariko aho mariye gusenga niko Imana yansobanura icyansenyeye urugo. ni ukuvuga ngo wararyamaga wabyuka ukabona ibimenyetso by'uko mwaryamanye? Yego. kandi utigeze ubonana n'umugabo? Ntigeze mbonana n'umugabo. Ubwo ahanini urugo rwanjye rwaje gusenyuka rurarangira. Rwa rugo rukomeye ntuye ku Gisozi, ni ibikomere bikomeye cyane mfite. Umugabo mwaje gutandukana? Twaratandukanye, inzu twarayubakanye, ayizanira nk'umugore, uba afite umugore n'abana 5. yazanye undi mugore? Yego. none se ubundi reka tugaruke ukuntu waje gutambwa. ninde ubundi wari waragutambye? Ni data. Papa niwe wari waragutambye? Ni wanambye ubuzima bubi bwose mpagazemo, ni karande zo mu rugo, bana banjye kuba bariho nabi, kuba atabitaho kandi ari wabyaye, kuba ari ibicibwa kwa se kandi twarabubakiye twarashakanye naho babarizwa na hamwe, ni ukubera izo karande zose. none se uvuga ko papa wari wagutambye, nuvuga ngo bifite aho bihurira na rya zina yakwise rya mugore wa data? Icyo gitambo n'urwo rushako gusenyuka ni iryo zina rya mugore wa se, kubera ko ntago nagombaga kubaka kandi ngewe mfite uwo banshingiye. Baragushingiye sogokuru wawe? Yego. Ntago nagombaga kubyara ngo meke kandi badashaka ko mbyara kuko bagutambye. Yego. Ntago nagombaga kuba nakwicara mu muryango ngo nuze kandi barangize inzererezi y'abadayimoni. Nubwo buzima nyine nabayemo n'ubu nyirimo, urugo rurasenyuka rurarangira, ndakomeza ngomeza akazi aho nakoraga. Igihe kiza kugera umugabo wanjye nyine akajya agenda nsebya ngo ndindaya, kuko yahoraga nyirukana buri munsi akanyura, nawe ukanya nk'inshuro zigera nko mu 10 mbere yuko mutandukana. Yego. Akaza akanyura, aho bigeze bakamubwira ati ariko ikintu gituma utabana n'umugore buri munsi uza gucyura ni iki? Umugore wanjye ndamukunda, ariko famiye niyo ituma tutabana. Baramubwira ati se ko mwubatse mwayikodesheje inzu yanyu ubundi mugashaka ahandi muba mugakodesha? Ati sinasiga inzu yanjye ngo njye gukodesha. Tugasubirana. Ubwo iki gihe kiza kugera mbyara umwana wa 2, ariko ubwo umwana wa 2 namubyaye nabwo mu bibazo birebire. Kuri sije tuzazana yinuza ya CD ya 2 tuzazana nkabasobanura uburyo cy'abana nababyaye n'uburyo bavutse. Ubwo nyuma yaho rero tumaze gutandukana, umugabo nibwo naje gushaka undi mugabo wa 2 aransaba, dukora ubukwe munoza mu rukiko gusa turabana. Ni wambere ntabwo mwe mwasezeranye? Wambere ntabwo mwe mwasezeranye? Oya. Turabana, tumaze kubana kumbi ni ukuvuga ngo ubuhamya bwanjye ni karande zanjye zarankurikiranye mu rushako, zirankurikirana mu rwa 2. Ntago umudayimoni banshingira agomba kwemera ko ngomba gushaka umugabo ngo byemere, kuko umugabo nashatse wa 2 nawe yaratambye. Dayimoni ati uwa mbere uramucitse, ushatse uwa 2. Uwa 2 reka nkwereke, kumbu uwo nshatse noneho afite nyabingi zimeze nk'izi wacu, nawe atambye kuko nanjye ntambye. Yego. Nawe se yamutambye ari umwana. Kandi mu gihagararo ameze nk'uko nanjye nari mpagaze, wambona ukabona ndi muzima. Wabonaga ari umusore mwiza rwose, nta kibazo afite. Turabana, tumaze kubana, ibaze nyine nyabingi ebyiri zihuriye mu ishoke imwe. Ubwo twamajije kubana
tumaje kubana bigenda byanga rugo rukomeza kuba rwa rundi rwo hasi hejuru noneho we biza kwisobanura biragaragara bijya ku mugaragaro twaba turyamye nijoro muri gahunda bikanga we bikanga neza bikanga noneho byamara kwanganya bingiye ikamuteza kugira ngo ankubite anyice tukara dukina karasisi mu cyumba turwana mbo byaba byanemeye ejo byaba byanze uyu munsi byaba byemeye nkababara nkataka nkavuza induru mbese nkumva ni ibintu bidasanzwe bitabaho kagira ngo ni icyuma bari kunjomba n'inkota bari kuntera noneho uri kubonana n'umugabo byamara nko kuba tuvuye mu icyo gikorwa cy'abashakanye sasa akazi nakoraga nkajya ngenda ndi kushongonoka umuhanda nagendaga nyenyeye bitenge mbyandaje kugira ngo bitagenda nk'iminota 5 saa zabaga zimaze nko kuntumaho buri segonda nahoraga mfite nk'amazi ahantu nkorera kugira ngo nitawaze kugira ngo nabere ikibazo abantu twegeranye nkazana ibintu utamenya ubwoko bwabyo urabona ukuntu amata y'inka akaza nk'avuvuka nibyo bintu nazanaga binuka ukuntu njya kwa muganga babura indwara nkoresha ibinyarwanda bino imiti ya kinyarwanda biranga ninjira muri gahunda yo kwegera Imana cyane ubwo nyuma yaho muri uko kubonana nawe byaneraga n'ikibazo mw'imbere ntabwo nambaraga mayo nahoraga nishima buri kanya amayo zitobagurika nkagira ngo na telekomunasi ndwaye nabyo indwara barayibura Imana yo mwijuru niyo yandinze yahabaye none reka waje gukira gute rero ibyo byaraje gukira ukuntu nakize n'Imana yankijije ko kwa muganga byarananiwe ninjira mu bihe byo gusenga ibyo nakoraga Imana irabihombya kuko yabonaga nitaye gushaka amafaranga kandi nta buzima mfite Imana irabihagarikira bihombye irambwira ataho kugira ngo ngombe nzaguhombya nangiye kwegera Imana mu masengesho cyane nibwo Imana yagiye imenera amabanga y'uburambwira ati mwana wanjye reka nkubwire ati umugabo washatse ni Nyabingi muryamana ubwo dufitanye umwana w'imyaka umwana afite imyaka 13 umukobwa ni ukuvuga ngo Imana imaze kunsobanura ko ari Nyabingi nibwo namenye icyiciro ndimo Imana irambwira ati ngiye kugukiza irangije imaze kubimbwira mpita mfata icyumba cyanjye nawe aguma muke ariko ubwo urumva byari intambara zikomeye yanshaka nambone nagera mu rugo nkasanga abadayimoni bahagaze nkasanga yansasiye ibyuma imipanga mbese ndumva namaze nk'igihe cy'imyaka 6 ndi nk'umuzamu w'urugo ndara hanze narara mu nzu kubera gutinya kwicwa ko kwinjira mu nzu byabaga ari ikibazo ninjiragamo abadayimoni bakamutegeka kunemagura ndetse Imana yandengeye imba bugufi ibana nanjye ubwo namaze igihe kinini ndara hanze mu gitondo abana bakanyingurira nkaba nafata umwenda muri ubwo buryo ngakomeza akazi ariko korara mu nzu byari ikibazo kubera ikibazo cy'umugabo n'imibonano ubwo nyuma yaho rero igihe cyaje kugera Imana yagenda insobanurira iby'urugo nubatse rwa kabiri uko rumeze inzu yanjye yaragendaga n'inzu yanjye yaragendaga ku manywa inzu yaragendaga ku manywa niba wibuka umukobwa bavuze i Nyamirambo n'inzu ikaguruka nanjye niko byagenze inzu yanjye abadayimoni babaga mu mugabo wanjye baturuka iwabo bakoraga uko bashaka bagiraga strategie nyinshi cyane iyo batamukoreragamo uwo munsi ngo ndare mu nzu ndare hanze cyangwa ngo bamukorere marara nyica anyirukangaho n'imipanga ahubwo bakoreraga mu nzu inzu amabati nk'uko twicaye gutyo ukabona inzira guruka amabati ari kugenda ukabona nk'iyi nkingi irimo iratigita ukabona isima irimo ireguka gutyo uyireba
nk'uko umutingito w'isi ugize utunguranye niko inzu yanjye yameraga, cyangwa se ukabona irimo iragenda nk'imodoka igenda mu muhanda. Abaturage batambuka twari dutuye ku nzira bakavuga ati murebe inzu yo kwa Bizimana irimo iragenda, igihe kikagera ukabona irahagaze. Ku buryo Imana yanyorezaga abanyamasengesho benshi mu rugo bakamfasha gusenga, tugasenga tukara dusenga mu rugo. Haragiye kuba nk'icyumba cy'amasengesho, bagiraga nk'iminsi 2 mu cyumweru baza mu rugo. Ubwo uko babaga baje mu rugo iby'inzu bigahagarara, sasa noneho bikajya mu mugabo. Umugabo akarya ururimi akarurya nk'urya ibiryo, bikamufata bikamuniga neza, akarwara nk'umurwayi w'igicuri, bikamutereza hejuru nka 3 bikamukubita hasi. Byamara kumurekura, hari igihe byamufataga agakora biriya bintu byose byo muri tuwarete byose akabyirangirizaho, nkamwoza nkamufurira nkasiga muryamishe nkongera nkigendera. Cyangwa se yaba yavuye mu rugo ari muzima yagiye mu kiraka agafatirwa nko mu nzira bikamutura mu muhanda, akabirangiriza bakampamagara nkajya kureba umuntu wanjye, bakamuntwaza bakamushyira mu rugo. Cyangwa ntaba nabonetse nagiye nk'isafari gushaka ubuzima kure, nkaza ngasanga bamukuyemo imfunguzo bazisize munsi y'urugi, bamukingura basize bamuryamishe mu ntebe. Nubwo buzima twabagamo. Hari nubwo yavugaga ati ngiye muri tuwarete, aribona tuvuye ku meza turi bazima, ngiye muri tuwarete nkashiduka numva ari kurwana na tuwarete hanze, yaguyemo iki ngiki cyose ukabona nicyo kitari kinjira, nkarwana no kumukuramo bikananira, ngahamagara abantu bakaza bakagira ubwoba bakigenda kurunguruka bakigendera. Ariko Imana iramfasha, rugamba rwanye ndarurwana njyenyine, nkamukuramo. Nkamagara umugabo w'umuturanyi w'umunyamasengesho twasenganaga, niyo natumaga abana bakagenda akamfasha, tukamutera tukamujyana mu nzu tugasenga muri tukamuryamisha. Ubuzima nyine mbubamo gutyo bw'urugo rwa kabiri, bw'ubuzima bwo kwizengurukaho bwa nyabingi. None igihe kiza kugera bikajya bimutegeka, nkavuga ati nta kintu nshaka uzajya uhaha hano mu rugo. Nta kintu yumvaga yahaha mu rugo, byaramutegeka n'ubikora turakwica. Nahamagara iwabo ngo baze bamfashe barebe ukuntu umuntu ameze. Batese ntusenga? Ati kusenga wamusengeye. Nta wigeragaza kumureba ngo arebe ubuzima arimo, mumve ko yarinze apfa. Imana ariyo yanandukanyije nawe. Imana yageze ubwo imbwira ati bashaka kumfungisha kugira ngo nzajye muri gereza bavuga ko ari njyewe umwishe. Imana irambwira ngo izandwanirira. Ndagumya ndasenga, ninjira mu byo gusenga cyane. Nyuma yo ku munota wa nyuma iby'Imana yambwiye birabisohoje. Biza kumufata ku manywa, anyirukankana ku manywa, ntanakoze niriwe mu rugo. Abaturage babireba, abayobozi baraza badukoresha inama mu rugo. Nuko navuye mu rugo banandukanya nawe, njya mu rugo iwacu, nawe asigara mu rugo. Asigayeyo igihe kiza kugera, za nyabingi zigumya zimunigira mu rugo wenyine, arembera mu nzu. Urumva ko ninjye wamwitagaho kumuhereza ibiryo kugira ngo arye. Ni nko kunomba agapotaje ukamwohereza ko ururimi rwose rwabaga ari inyama. Hari igihe byamukubitaga umutwe ugasaduka, mbese akakomereka ahantu hose yari ibisebe. Gusa ikintu nshima Imana no kwenda bitamujyanaga mu muhanda ngo imodoka zimugonge. Mwashoboraga guhura gutya nk'umuntu mu nzira gutya ntabe yamenya ko mwahuye, yari mu myireba ariko itabona. None se reka tugaruke kuri wowe, ari naho wenda tunasoreza. Wewe waje gukira burundu ku buryo utakibonaho bya bimenyetso by'uko wenda uryamana n'abantu utazi, watubwiye ko ari sogokuru wawe. Mu gukira kwanjye ko naje gukira, niho naringeze nyine, kuko umugabo wanjye amaze gupfa. Umugabo wanjye akimara gupfa niho natangiye kugira ubuzima buzima. Hari byinshi nagiye numva biri kugenda bihinduka mu mubiri wanjye kubera hamwe no gusenga. Noneho amaze gupfa hamwe no gusenga, ntabwo byabimenyetso kugeza n'izi saha nkibyumva. Nta n'ibyo nkiyumvaho, nta n'ibyo nkibona. Yego, numva ndi muzima nta kibazo, ko nta ndoto mbi zaba zimunyegira, kuko ubu nsigaye ndi umukozi w'Imana, nsengera abantu,
mbese imirimo yose Imana inkoresheje ndayikora. Urakoze cyane ku bw'ubwo buhamya bwawe ukomeye. Urumva wakijijwe no gusenga? Yego. Nicyo cyagukijije? Yego, nicyo cyanyejeje. Hari ukuntu abantu bavuga ngo iyo ufite icyo kibazo ngo bakenera isengesho ryo kubohoka, ibyo bita deliverance. Hari iyo wigeze ukorerwa? Ntayo nakorewe, ni amasengesho gusa. Ni amasengesho asanzwe. Njyewe narizeye Imana imaze kumbwira uburyo amavuko yanjye n'uburyo nganye uko nguku nkimeze, nizera Imana. Suko ntabonye abanshuka, suko nabonye abanereta ni benshi bagiye baboneka mu ruhande rwanjye, ariko kubera yuko iyo umuntu yamaze kumenya Yesu n'umwami n'umukiza, yamaze komomera aba yahindutse icyaremwe gishya. Wumve ngo uko nakuze mu bwana bwanjye nasambana no mu buzima busanzwe mpagazemo ntabwo nigeze ngira ikintu cy'uburara. Nakomeje gusenga Imana, Imana irangiza ibana nanjye imbaraga. Immaculée, urakoze cyane. Urakoze ku bw'ubwo buhamya duhaye. Buriya tuzagaruka mu gice cya kabiri tubwira ukuntu byagusenye ku mugabo wa mbere. Reka rero ngushimire, nshimire baradukurikiye, n'ubundi nuba twasoza uturagize Imana. Imana turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, wabanye natwe mu biganiro twagize aha hantu. Komeza guhabwa icyubahiro kandi ukizwe hejuru. Mwami Imana Nyiringabo, rero gahunda zose zisigaye turazikuragije, tugushimiye ibyatubaye byose kandi tukuragije n'ibindi biri imbere. Komeza kubana natwe no kudushyigikira mu izina rya Yesu, amen. Namwe bari badukurikiye ibiganiro byacu byo nakagaruka. Shalom shalom.